ndavuga nyine ukimara kumenya ko utwite. Nabyo narinzi nabibonye mbyaye. Nyine nabonye biza se nari nanabizi ko nwite nyine nabibonye mubyaye. Kuko nari narajya mu mihango nagiye kubyara nabyaza bimenya ubwo yujuje hafi umwaka n'igice. Kwa muganga bwo nyema yenguka abantu bahangana n'abantu benshi cyane baza kureba uwo mwana nye kuko narindi umwana cyane. Arihangana nasaba ajya ngo abikura nari rasaza abikura. Ikaze nanone kuri The Anonymous 250 aho usanga ibiganiro bigiye bitandukanye biri mu ngeri zitandukanye tuganira n'abantu bagiye batandukanye bafite ibibazo bitandukanye ndetse n'ibindi byinshi cyane ugenda wungukira kuri The Anonymous 250. Turi mu mudugudu wa Gatare akagari ka Nyanza umurenge wa Busasamana ni mu karere ka Nyanza. Twasuye umwana muto cyane uri bubibwire yabyaye afite imyaka 16. Ubu ngubu afite umwana w'imyaka 3 ariko twifuje kumenya byinshi kugira ngo dusobanukirwe se byagenze bite kugira ngo yisange yabaye umubyeyi akiri mutoya ubungu akaba nawe afite umwana. Ni ibintu byatuma wibaza byinshi, ni ibintu wagirira amatsiko yo kumenya, hanyuma kandi wagira n'icyo umufasha bijyanye n'ibibazo ari buvuge ajya ahura nabyo mu kurera umwana muri bubone ubundi ukaba wagira ubufasha umugenera. Ndakwibutsa gukora subscribe kuri The Anonymous 250. Ngewe ndi Jado ndayisaba. Uraho neza mama Yeme? Muraho neza. Amakuru ni meza. Muto nkafisa. Afisa. Nakwita mama Yeme. Mama Yeme nuko nari mfite igipupe cyitwaga Yeme. Wari ufite igipupe cyitwaga Yeme hanyuma bituma bakwita mama Yeme? Yego. Ufite imyaka ingahe afisa? 20. 20 ifunze. Bivuze ngo wavutse ryari? Muri 2000. Hanyuma se mama Yeme twariho dutembera baratubwira ngo hari umwana muto cyane witwa mama Yeme ufite umwana w'imyaka 3 wabyaye ryari? Nabyaye 2016. None se wabyaye ufite imyaka ingahe? 16. Wigaga mu wakanga icyo gihe? Nangiye mu mwaka wa 5. Hanyuma se byagenze bite kugira ngo ubyare ukiri mutoya byagenze bite? Anje nabonye biza se nari nanabizi ko nwite nyine nabibonye mubyaye. Wabibonye mubyaye hanyuma se waguteye inda nyine byagenze bite? Mwahuriye he? Wayisamye se uba hano mu rugo? Nabaga hano mu rugo. Hanyuma bigenda bite? Nyine nabaga hano mu rugo ubwo ngubwo nyine bakirwa bambwira ngo ndatwite simbimenye nyenge nabizi nyine kuko nari narajya mu mihango ubwo nyine ndangije nyine mbona nyenda byaye. None se uwaguteye inda mwahuriye he? Byagenze bite? Twari inshuti nyine turi n'abaturanyi. Hanyuma birangira guteye inda? Yego. Hanyuma se akimara kugutera inda cyangwa se bikimara kumenyekana ko utwite ababyeyi bawe se byagenze bite? Nibo babikubwiye cyane wabibabwiye? Nabo nabyo bari bazi babibwiwe n'abaturage nyine babibabwira uko nguko nyine ibyo bambwe byose nyine nakabyakira kuko nta kintu nari gukorana naho nari kujya nyine nyakomera hano. Mama wawe arabyakira ntiyakwakura ntiyakubwira nabi? Ntago yigeze ambwira nabi cyane ariko yambwiraga nabi nyine gakeya bimwe na rimwe. Yakubwiraga nabi wenda nk'umubyeyi bitashimishije ariko ntago yigeze kumera nabi cyane ku buryo akubwira ngo mvira ahangaha? Ntago yigeze ambwira ngo muvira ahangaha nyine yarambwiraga ngo nimubwire nyine uwaninda cyangwa ngo ngende n'umusange. Bivuze ngo wagiye kubyara se utaramubwira waguteye inda? Nagiye kubyara nabyaza bimenya ubwo yujuje hafi umwaka n'igice. Nibwo yaje kumenya ise w'umwana. Hanyuma se ukimara kumenya ko utwite uwayiguteye waramubwiye uti uzi ko burya ntwite inda yawe byagenze? Nawe nta kintu namubwiye. Naricecekeye nose ko nabyo narinzi nayo kumubwira ibyo nataze. Ndavuga nyine ukimara kumenya ko utwite. Nabyo narinzi nabibonye mbyaye. Nuko ugiye kubyara rero ubyara umwana uriya mwana harya ngo yitwa
Isimbi Aime Birikisi. Isimbi Aime Birikisi. Bivuze ngo Ni umukobwa. ubu agize imyaka 3 harya? Mu kwa 10 azuzuza 4. Mu kwa 10 nibwo azuza imyaka 4. Ujya kubyara ninde wakuherekeje kwa muganga rero? Umunyabuzima na mama. Ni ukuvuga ngo umubyeyi wawe n'umunyabuzima nibo baguherekeje ujya kubyara. Yego. Ariko mama Aime, umuntu ahita yibaza ukuntu ungana cyangwa se ukuntu icyo gihe wanganaga uhingutse kwa muganga byari bimeze bite? Kwa muganga bwo nyema yenguka abantu bahangana n'abantu benshi cyane baza kureba uwo mwana nye kuko narindi umwana cyane. Ubu nibwo maze kuba umuntu mukuru. Ubu ni ukuvuga ngo nibwo utangiye kuba umuntu mukuru ugereranyije n'icyo gihe? Abantu baratangara nyine bakirirwa bancungereye kagira ngo ni umuzungu babonye nyine. Bakagira ngo ni umuzungu babonye. Hanyuma se kubyara byarakugoye byagenze? Hari abagira gutya bakabyara babazwe, abandi Imana ikabafasha bakabyara neza. Wowe wabyaye? Ngiye barambaza. Barakubaza? Uranegeka? Hanyuma se icyo gihe uri kwa muganga nibura wa muntu waguteye inda yarataramenya ko umwana ari uwe? Simbizi nawe nigeze mabona, narenze mabona nawe ndabona. Namubonye ngeze hano. Ariko ikindi mpita nibaza wari ufite imyaka 16 uwaguteye inda yari afite imyaka ingahe icyo gihe? Ngeze ndabizi na mama wanjye nabyaze. Ariko kandi barabaturanyi babo nge ntago mbizi. Ariko nibura niwe mukuru kuri wowe? Niwe mukuru kuri ngewe cyane na ndetse cyane sabuza nk'imyaka 10 cyangwa 10 Urabeshya? Busa umuntu wa mbere ya jenoside ubwo urumva afite imyaka ingahe? None se kubera iki wamuhishiriye? Kuko bigaragara ko niba kurusha imyaka 10 cyangwa 10 amategeko yari kumuhana. Nose nayo kumufungisha byo bikamarira iki? Niyo mpamvu yicecekeye ntiwamuvuga? Naricecekeye nyine kugira ngo ngewe batazajya barirwa banangirana nabi hejuru y'umuntu wabo. Uricecekera nyine ibije byose ukabyakira. Hanyuma uvuye kubyara uzanye uruhinja, umwana w'umukobwa mwiza cyane, ise se yigeze aza kumureba nibura? Oya, yaje ari uko atangiye gukambakamba. Nibwo yabonye umwana we bwa mbere amubona atangiye gukambakamba? Kuko ese ko yirirwaga mu nzu. Umwana yirirwaga mu nzu? None se ubwo mpita nibaza ikibazo kimwe. Urabizi iyo umubyeyi yabyaye akenera ibigoma by'umwana, isabune, igikoma n'ibindi bitandukanye. Icyo gihe byavaga he? Ni mama wanjye. Mama wawe niwe wabyishakaga? Ni mama wabyishakagaho byose. Umukobwa wawe rwose ndabona muri inshuti murakina? Turakina cyane. Hanyuma se icyo gihe urabona iyo umuntu abyakiri muto hari igihe umwana arira nijoro? Byarebaga mama. Ni ukuvuga ngo mama wawe niwe wajyaga guhoza umwana? Niwe wamuhozaga akambwira ngo muhebere cyangwa amubwira ati muha amabebero ngende gusinzira. Urabeshya nawe? Oya, ntabwo mbeshya ngewe. Ngewe mvugisha ukuri kuko n'ubundi ukuri ni guca mu ziko kurashya. Ngewe ntabwo yambyutaga. Nabwaga rifata ibero rimuhereze ngende gusinzira cyangwa umuhe bebero ngende gusinzira, ibitotsi biranyishe nakiryamira. Bivuze ngo umwana yamaga n'amata? Hanyuma umwana atangira gukambakamba, ise aza no kumureba. Ese nyuma nibura ise hari ikintu yatangiye kujya abafasha ku bijyanye no kurera umwana? Ni amata yavanaga iwabo nabwo rimwe na rimwe. Bari bafite nk'ikamo? Barazifite. Nyinshi se? 2. Ese kuki yazanaga rimwe na rimwe kandi hari inka bifashije? Ntago mbizi byabo ngewe uriya mbona agenda mbona nazibye. Namuburiye nongeye epfo na ruguru. Namuburiye epfo na ruguru. Ubu se nyuma y'uko umwana atangiye gukura urabona ni umwana rwose ushimishije, ubu ngubu se imigenderanire yawe na se w'umwana imeze? Ngewe ntago mba nashaka no kumubona. None se watubwiye ko wasamye inda ukiga muri primaire, nyuma yo umwana yagiye se wasubiye mu ishuri? Ugize mu kangahe? Akarere kansubijeyo barambwira ati ngo ubu nibagiwe amasomo, imyaka myinshi, imyaka nicaye ni myinshi,
barambwira ati bugiye mu wa kane ngo uporopoze urebe ko waba ukibyibuka nuko nyine n'ibyo byanjye nyine. ubu ni ukuvuga ngo wasubiye mu wa kane. Hanyuma se urabizi ko kurera umwana bisaba utuntu dutandukanye. ubu se mubigenza hano urabona ni Nyanza iri ku ruhande navuga ngo y'icyaro. Ubuzima burya mu cyaro hari ukuntu buba bugoye. Ni ibiki bikugora mu kurera umwana? Ni byinshi, minerivare y'ishuri, mituweli, ibyajya, ubundi byansaba ni byinshi, nawe urabizi abana bararushya. None se ubigenza ute ko mama wawe nawe urumva ni umuntu nawe ushakashaka ku ruhande, ubu se biraboneka? Gahoro gahoro nyine buriya iyo ukibuze umunsi ejo urakibona. Buriya ntabwo ubaza ko Imana yapangiye umuntu, ushobora kubibura uyu munsi ejo akabibona, ejo bikabura nyine tukihangana. Ese twabigira gute? Umwana si ubwo nk'iyashatse nk'igikoma, iyo nk'iyashatse igikoma kidahari wenda mama wawe atarabona amafaranga yo kugura igikoma, ubigenza ute? Arihangana, none se abagira ngo mbigenze gute? Umwana akarira pe ukavuga uti Ntabwo arira, nawe aba areba ko ntagihari. Nibwo yabonye batabyutse bacana imbabura amenya ko ntagihari. kandi ntase mucana imbabura cyangwa n'inkwi zisa? Simvuye gutora amakara singariye, mvuye gutora amakara ngo kugira ndebe ko ndi bugiye umunsi. None se amakara uyatoragura he? Ni ahantu bokeje akokeza hano hepfo baduhaye udukara nyine. Hanyuma umwana yatangiye rero garidiyene? Umwana yatangiye garidiyene nyine kubera bamujyanye yari muto, afite imyaka 2 akinyarira. Ubu bari mu ya 2 agiye kujya mu ya 3. Nyine mama aravuga ati nibamurekere mu ya 1 nyine abanze abigabanye, ubundi nyine arabigabanya. Nyine ubu ngubu azongera asibire kubera n'ibi bya covid. Azongera asibire. Hanyuma nawe ubwo uzajya mu wa 5 se cyangwa mu wa 5 se nakoze ikizamini nzasibira. Hanyuma nyibwirira mu gusubira ku ishuri usubiye uri umubyeyi, nubwo wari ukiri muto ariko uri umubyeyi, ibyo nta wabivanaho. Abanyeshuri mwigana, abana mwigana cyane cyane bakiri n'abatoya, babifata bate, bakuvugaho gute? Ntacyo kuko barabizi ko niyo banashatse ibintu byo kunzanaho amagambo njya kubaraga kugira ngo nabakubita, kuko barabizi iyo ndakenge kubibwira meya nyine, meya akabibwira diregitirise w'icyo kigo nyine akababuza. Wavuze akarere none uvuze na meya, hari ikintu se ubuyobozi bukugenera? Meya nyakireka iyo nagiye nko kumureba gake gakeya nyine. Meya wa Nyanza asuze uko yitwa? Nazinda Erazimi. Ni ukuvuga ngo meya rwose aragufasha uko ashoboye? Aramfasha. Hanyuma se dore tugeze rero mu kwezi kwa 6, ni igihe abantu batanga mituweli de sante. Urabizi ko abantu bakunda kurwaragurika n'abana cyane cyane za malariya ntago ziba zibarebeye izuba. Umwana afite mituweli se? Mituweli narayimuguriye. Amafaranga z'uwayikuye? Barayamaye. Ninde waguhaye? Nazinda. Ni ukuvuga ngo meya yakugeneye mituweli? Yampaye amafaranga nyine aravuga ngo ngende nyigure n'iwacu bigurire. Noneho nyine mukuru wanjye we kuko ari umushinga umufasha nawe baramuguriye, na mama nyine bayiriguriye. Ubu twarangije twebwe kwishyura, dusigaje kwivuza. Bivuze ngo rwose umwana wawe afite ubwishingizi mu kwivuza? Arabufite. None se mama Yeme, ubwo mpita nibaza, ubu se amafaranga urabizi uwo mubyeyi ntabwo ukiri umwana, hari ibintu ubukenera buri kwezi cyangwa mu buzima busanzwe, amavuta n'iki, ibyo byose si ubwo biva he? Njye kuyapagasa. Kandi ujya no ku ishuri? Nose ubundi kwiga. Ni ukuvuga ngo mu gihe utagiye ku ishuri ujya guhiga? Njya gupagasa ipfira mu gishanga. Hanyuma se nyuma y'uko ubyaye umwana akegera hejuru, mama wawe ariko menya ntarebe irye, ntago ajya kureba nabi? Nta kintu mama ntwaye. Se ufite mama wenyine? Mfite mama wenyine. Papa wawe se yitabye Imana? Papa wanjye yapfuye nawe nzi, n'uyu nawe nzi, kuko uyu ni na mukuru ko yapfuye papa ngana ngewe. Ni ukuvuga ngo papa wawe yitabye Imana uri munsi y'uyu mwana wawe? Mfite umwaka umwe. Kumva rero ngewe papa simuzi.
hanyuma se mu ishuri nibura ubona biragenda cyangwa n'ibyanye byo kuvuga ngo reka mpfe kurangiza ubona ukibyibuka biragenda no kujya ushyiramo akabaraga rero nta wamenya burya ntago ugomba kwiheba ntago wakiheba none se wakiheba ko wihebye arapfa njye ntabwo nshaka gupfa none se wiga ikigo wigaho cyitwa ngo iki ibusasamana ni hafi isuze hano ruguru urwo rukiko ni amashuri nabonye ari haruguru okay ubwo rero ndumva kuba wenda ubuyobozi bukuba hafi bukakumenyera wenda na mitiweli ni byiza bakanakurikirana ubuzima bwawe cyangwa se no kuba bagusubiza mu ishuri ni byiza ubwo nawe nukuzashyira hakawe nyine amafaranga nzabivamo niba taguha amafaranga uzabivamo nzabivamo nzasenge nzajya njya kwiga njyewe mve kwiga mbwirirwa imburare njyewe ngo nagiye kwiga reka nibatama amafaranga ntunga nzabivamo ko mama bagasirize biceri ubu se uyu nguyu azambaza urukweto rujya ku ishuri ambaza umupira w'ishuri ambaza iniforume nzabikura he none se ibyo upagasa ukora akazi bwoko ki se kakuba ikiyedi ukungana gutya koko wabasha guterura ibuye munyu ko dukoresha se munyu mukoresha amatafari munyu ubu se iyo wagiye baguhemba ngahe ku munsi 5 none se mama Yeme nk'umuntu aramutse abonye story yawe cyangwa se ubuzima bwawe ukuntu bayeho n'umwana wawe niki wumva umuntu yagufasha aramutse abishoboye ubushobozi bwose aba afite yamfasha urumva nka mitiweli urumva iraboneka wenda ikibura iboneka buri munsi busa irazime nava wenda undi meya nawe yabigira irazime ko yamenye nabwo nagiye kureba vice meya bwo bose ko nzi ko bazavaho bavuyeho ubuyobozi bwabo burangiye ninde wabingurira ni ukuvuga ngo mu byo wakwifuza ko abantu bagufasha hari ku myambaro y'umwana icyo kurya se n'icyo kurya gusa urabona ubu ngubu dutegereje uva ku ishuri wagiye kwiga ngo turebe ko afite amafaranga ngo aduhahire n'abatayafite turoga turyame nese yagiye ku ishuri he yagiye kwiga ubutayeri ubwo bivuze ngo naza nta kintu yaronse muraryama turaryama dusinzire tuzabyuka ejo n'umwana mutoya bose umwe aronkanye n'undi nyine nawe agiye asanga nyina nyine biryamira ibiyoroza none se aronkanye arakonka gute nta kintu wari uriya mutoya mama yahetse niwe wonka uriya mama wawe ahetse ni wa mukuru wawe mukuru wawe ari wowe ngo nawe wagiye kwiga imashini nahise ubwo uvugishije ukuri ubwo mwajya mu buriri mukaryama neza pe gusa tutaryamo muri korona n'indi uri gukora ko nabo baragiye yagemana tugasanga aba bamwoherereje kuri telefone udufaranga tugahaha atayabonye ko tujyama ubu se nk'iyo nta kintu cyabonetse uyu mwana ko mu kigeragezemo agomba kunywa igikoma bigenda bite arihangana nasaba ajya ngo abikura narira azabikura ariko se mama Yeme ubwo ise w'umwana pe nta kintu ajya atera kujyana iwabo mbwira ngo ujyane iwabo ni hano hafi dore ukata ino nzu niyo nzu yonyine iri hano inyuma nta kintu ajya ashyiramo nta afite umugore yamfashe iki kombi wacu kandi nawe abiwabo yashatse umugore babana mu nzu na nyina ahubwo bose urumva ngiye yamfashe iki ngewe nta bufasha bwe nkeneye ntabwo n'ubundi teresa nesha umutwe ntabwo mbishaka azabyijyana azabikwa abagore afite njye ntabyo nshaka aha mama Yeme rero kugira ngo wenda turebe ko umuntu aramutse wavuze ko mu bibazo ufite hari ukuba umwana ntacyo kwambara nta nkweto icyo kurya hari igihe kibura nk'umuntu aramutse ashaka nko kugufasha akavuga ati jyewe uriya mwana w'umukobwa wabyaye akiri mutoya akaba abayeho kuriya bakaba bajya babura icyo kurya kandi bafite impinja ndashaka kumufasha yakubona gute njyewe nyine namuha telefone ya mukuru wanjye urayizi se telefone
ndareba nimero ze mu nzu aho twazishyize nyego tujye tumuhamagara. ngaho izirebe zituzane. Kanzirebe. Bite? Bite? Ni meza? Witwa nde? Witwa nde? Yitwa Isimbi. Isimbi? Mama wawe ni uwuhe? Mama wawe ni uwuhe? Nyereka mama wawe. Arakubwira ko yagiye. Uyu ni nde? Uyu ni nde? Mama Yeme. Mama Yeme? Ni uwuhe mama Yeme? Ni uwuhe mama Yeme? Uriya. Ni uwuhe? Mukoreho turebe. Mukoreho. Ni mama wawe uyu? Yaguhaye iki se mama wawe? Umaye. Ibiryo. Yaguhaye ibiryo? Aka ni agaki? Aka ni agaki? Ni akaji? Ni akaji? Ni ji. Isi? Mama Yamenye, ngaho duhe iyo nimero ya telefone umuntu ashobora kugira gutya akaba yakoherezaho ubufasha, wenda imyambaro y'umwana, icyo kurya se, udukweto cyangwa n'ubundi bufasha ubwo aribwo bwose. Zose 7 9 6 9 7 5 Tigo 07 2 6 7 3 2 3 4 5. Izo zose ni za mukuru wawe? Yego. Ariko umuntu aramutse azihamagaye avuga ati ndashaka mama Yeme yakubona? Yambona. Mwayumvise inkuru ya mutumwe nka afisa wabyaye afite imyaka 16, akaba afite umwana w'umukobwa witwa Isimbi ufite imyaka 3. Mwumvise ubuzima babayemo nubwo akarere nkuko yavuga ko meya agira icyo abafasha, ariko nyamuneka ntago meya yakora byose cyangwa se akarere ntago kakora byose. Mwumvise ko umwana akenera ibyo kwambara, ubwo nyamuneka uramutse ufite icyo ufite umurusha, yatanze nimero ya telefone, nyamuneka wayicaho ukawagira icyo umufashije, Imana yazabikumenya. Iyi ni The Anonymous 250. Kora subscribe ujye ubona amakuru agezweho kandi ku gihe cyanyacyo. Njye nitwa Jado Ndayisaba. Ciao.